The nigga that I am today, the stories I'm getting in them. Jibomo nara sesete, nara buraye, nara nabgiriwe. Je suis jeune, I'm a preacher, they call me teacher. A teacher, ndana hatwika, ndabica. Uzana chunga ndyamarira, rutwitsi muzi. Abyiruka kibobo yasanze nyina cinshuri sari umusinzi mushiki wari nyakabyiza ari ukumesera abaturanyi ngo bakunde babone ipura nta mahirwe ntanze nyubuzima nta gisekeje kirimo izo nkuru z'urukundo mwumva kuri we ni nko gusetsa imbohe umugore wenyine yizera ko ashobora kumukunda burya n'inyoko. Kibobo yarabwiriwe yaraburaye azuka inzara iryana mu bimwumva bavuga nta na kimwe atabonye. Abyiruka yaratesetse yarabonye imicezo yarazigurutswe mugenzi n'ubundi uriya ukaryama ntangara ujya umenya ko wigiriye ikironda. Gusa ntibikwibagize iteka ko amazi agama hari akanogo. Kibobo nasogongeye ku rupfu kenshi sinasoma ngira nayo ihura ibiryo kurya nyumva nkabyenda gusetsa naba ndashumunyana nkabona umfumbatisha igiciro ngo umunsi ngirwa ni nkuru ya busikete ibimiga byari byinshi muhayisi hanjye ngira naho n'iryo urwara ngo numve ko nyirimo ubugingo nakumva mbabaye n'imana niyizi ibyanjye Allah ya Allah mina rebonye batutuza satani nibwo agipfundura amabere iminsi yambitse kenshi ariko imana iranyima na nabyirukiye mu mbuga irimo abantu by'umuntu byo ni mu kindi gitabo wenda bamara guhaba ati dutwaze bamwe bakanyishyura abandi bakanyambura seravi nkabona abandi banatunga nabaherekeje kwiga nakwibuka ko ngiye gukurya ariko ikizigira cyanjye nkaturika nkarira barenga nkihanagura nkakomeza ku ntekerezo y'umuntu uhakura nta fumba ntabandi bana bagira kuri uwo barigase ku mayugi naho ngiye buru n'icumu ryanjye rimetanye ikigembe rikiri ivaruganda ihiri itarivuna umubisha n'umwe imari nakarishije dore ndumbiye mu ruteranyirizo ndajya gusaba icyo kurya ikantanga kwicara imbere ati mpaba kanshi kwishura izire byo yinumiye twamanjirwa ikajya imbere ati dutahe rukigana nduga rukigana nduga ubuzima bwanyigishije kunywa inzoga ndya urusenda amarira naririye ku mabaraza y'abakire ubundi ntiyakemerera u Rwanda kuba rukiri landlocked inkoni naririye kw'iyi mihanda utahije ugahambira zahisha ibishyimbo narebanye n'urupfu kenshi mu maso rurampabuka iminsi nayo ariko imbarira muri nyiramivumbi ngihure narokotse inzara nanjye ubwanjye ntamenye amazina mu gihe mu ishuri iyo bigaga za rusagayura gihu n'abagandi mu isuzuma bumenyi mu iteme ndwana n'uwanyuma mpaka migahetsi zose zimvugiyeho nsigara ntariho kandi ntari bupfa iminsi yogosha agahinja akamera nk'agasaza ku nzozi zo kuzaba umugabo narotaga ntaryama ndara ntahira umuhanda imetero bukajya gucya ntazi ngo ndi mu bintu nuko nakuze ntawe nganyira yanjye n'ipapa mama nyuma nka ninyokoro muraseka nande muri iyo nkuru ari gisekeje kirimo umusirikare abana bo ku muhanda bahura na byinshi bitavugwa tureka bakuvuza no kumenya icyo warwaye ni inkuru ndende umutuku asuko ari nta bwiherero ari nta bwogera inyoni mwirwa na ku manywa ziririmba umenya aho zirarabwije wakumirwa kizigenza umufungo muze yarahunitse Kibobo yaje asanga nyirasenge mu kiderenga ageze yasanga ni ugukinga abakoga bajya kurya bagakingura bagakoropa ibiryamirwa byirirwa inyuma y'urugi bwamara kwira televiziyo bakayisegura mu gikorwa cyo kumarikira bisa no gutera igiciro umugabo n'umugore bararabarindiriye abana bamwe bakuze imbura gihe barisinziriza ngo badangayikisha ababyeyi ni monde ya depression indwara y'agahinda gakabije muri iki kiragano igihe kumugaza burumwe twazingiye amaguru mu mutima turanuma twigira aba nta kibazo ni nta kimunge twe ibintu byose tubigira inzenye nta gisekeje kirimo turiruka inyuma y'imiya mwisi isa n'iyahiye agakingirizo nta mutima nta bihabura umwe imibare yaramucanze mu nzira twese tugenda twivugisha dutera dukuba ku rundi ruhande tugabanya byagucanga ukabyimenyera ukubonye ati wasaza ubundi yari gukora iki imihanda yigisha ku ishuri buryo yabaga higisha ubunararibonye nakabaye nanjye ndi nshingwa bikorwa nk'akazi nyirato zose twoganye yanza twabaye abagabo nta uribara nk'uwaribonye igihe urebaho uyu munsi ndi intambwe ku yindi yahise hanjye nasubiranyije utudomo tw'ibyandishije mu hahise ndeba ikinyampande nanjye ubwanjye ntarabonera izina we come from humble families old houses local town with sad stories we are hustling not to impress or be in competition with anyone else we just want to change our storyline and fight battle so parent never owns kizigenza umufungo muze yarahunitse